Bimeze bite se? Bimeze neza. Ubwije kare no munsi nabi byagenze gute? Nanjye simbi pe. Ariko ujya wibuka tugiteretana? Ndabyibuka rwose. Usanga mu misa rwose baterwa. Kaza unzaniye utubaruwa. Uririmba muri korali, ndabyibuka. Ndabyibuka kabisa, nkumva ni sawa cyane. Nawe mbabyibuka da. None rero aho tugeze tubyaye umwana ungana gutya. Cyakuze da, ndabona Cyakuze cyabaye. Ejo ndazatuzanira. Nta kitazanye ubwanwa se? Mukazana. Cyazanye ubwanwa rwose. Ubwo sha, bimeze bite? Iyo bodadi. Udukobwa two muri ino minsi bora bari kumbwira ngo batuzengereje. Reka muri iyi minsi nadukatiye wapi? Nta wapi. Nzi ko muri ino minsi urazana mukazana. Bakose vyo ubundi buriya muteretana buriya nka kera buriya byari bimeze gute? Ko njye nsigaye mbona twe niyo nakubisemo igikoresho nibwo mbona utugambo tu. Iki gikoresho se mwuka byarana. Ibikoresho ni byinshi. Uranyumvira? Reka. Cyane nka gutya nk'ubu ndakibwira we zwingamo neza. Ndetse ni icyo uri kuvuga nimba zwingamo nimba zwangara uvuze iki mwana we? Nizamvugo nyine se mweko mwari mwarashaje. Kuzwinga nyine ndakibwira ati takaramo neza. Nubwo nawe akagoyoze. Pako wabyaciyemo tu. Wenda bibizi. Ariko mwebwe mba mbona nyine mukundana byari binasekeje gusa yesigaye mbona umwana nka gutyo ku mbuga nkoranyambaga ntabwo ati tubibwemo neza. Nabana b'iki nta muco. Ntabwo ngo mwebwe rwose. Damascene uko mbona nawe ari umwana muzima. Karori byagenze gute koko? Akareka vs uramfatanya na bari abana. Unumvaga ejo muzatuzana umukazana. Nanjye niko nagiraga ngo yazatuzana umukazana. Ubwo so umukazana we. Bizaba ari danje. Urabarongora se mwana we? No. Naho ubundi se buriya. Oya. Ariko madamu sinaruzi utekera byatunganye. Ndatetse ahubwo se kandi nimba byahiye. Numva inzara inyishe kabisa, mvuye mu kazi numva inzara inyishe. Amaguruke ngende. Gerayo. Iguze sha. Ndakumva dada. Ngo bya bintu batumura byo nureba. Biriya bintu se. Birutumye nyuko agenda yirukanka. Biriya bintu nyine urebye nkoramo gake nyine. Nkoramo nawe urabyumva nyine tu. Ukoraho. Nkoramo ariko ntabwo ari cyane. Base mwana wa ko witondaga ubwo byagenze gute papa? N'ubundi nditonda. Ubundi ariko nditonda buriya. Abana babandura bamaze. Aya. Ariko mfite umwe. Ariko n'uwa kabiri nawe ntanariye mufite muri iyi minsi. Ejo hari icyana nararanye cya kindi cyari haruguru. Cya kindi cyo kwa wa musirikare. Ariko burya bazakora se ntabwo bazandasa. Ibyo bazakora se mwana we? Ariko rero buriya nagiye ariko nibambaye nyine na bindi by'amaniga y'iyi minsi. Kubabazanye ko se mwana we? Ariko buriya ndamwemera buriya. Aho ubundi mwana wanjye witondera n'abakobwa. Ndabona byahiye. Ese wowe witonde maneza n'amazi. Urazana ubugari uzana amazi. Ariko fe ntamenye ufite n'inzara ariko. Yuko arateka shahu. Ashukuye se nawe. Mera ateka ibiryo biryoshye. Amazi se naje ni mukarabe. Ekera n'ubundi ndabasa neza. Rero neza uko munyinjiriza inzira se. Aho muri shishara wacu. Nawe uhanda tegereza nyoko abanza inzara n'ifite irushaho. Tegereza nyoko. Tegereza nyoko. Nawe uretse rero. Tegereza nyoko. Nibyo babihashye. Wamaze nimba wabihashye. Uretse mera abanza se. Tegereza nyoko abanza se. Uretse mera abanza se. Azisha ushaka kuzana igikira mu rugo rwanjye? Oya. Uretse banza ureke bana. Jye wambujije ngo sinjye. Ndabona mera aje reka turebe uko twigenza. Mwe mwadindiriye se? Umuhungu wawe se sha yatuma urya Ese utara. yankundiye ndumwe inzara. Oya, reka tubanze dusenga. Ariko si ibyo umwuka byari. Ntabwo kuva kare ngo musenge. Reka tubanze dusenga. Mama nasenge. Dusengere. Banze nzunge imisengesho se wallahi. Dore mbabanzirize ngo dusenge. Oya, reka senge nta kibazo. Ndaba mpagaze se cyangwa Oya, senga aho uri hose Imana irakora. Ngaho muhumurize tubanze dusenge. Dusengere. Mana y'amaniga rero. Mana rero turagushimiye. Imana y'amagenge n'amaniga yose kongeye kurasamo mu bugari Mana. Mana ariko mwamvugiye mutamena. Nena ngo bimere neza kandi Mana urabona twese turi amaji ariko biye ntabwo uri iniga wallahi. Yego nuko ubugari ubweze wallahi kandi Mana urabona nubwo nabwumviriza ariko ntabwo numvishe ko buryoshye tu ariko mera ariko azi guteka tu Mana ubweze kabisa n'amaniga atabashije kubona Mana ubanze barasiremo tu wallahi. Urabizi sinakubeshya, urabizi nakubwiza ukuri tu ariko Mana rero nawe urabona nawe nyine uri iniga tu nawe uri umusaza uri rasta tu ariko ntari yaje nawe urabibona sengerera amaniga yose wallahi rero Mana urabona kabisa ibintu by'imihari n'iki imihanda twarazunze umwanzi Satani. Ndagusabye rero ji ryanjye ebana kabisa ubanze umukanyage neza oji nkuko kano gatsima gakaraze urumva ebana kabisa tumwamagane mwamvugiye mutamena ariko ji nena kabisa urumva noneho ibintu by'amaniga twafatanyije ibintu by'umurimo nk'uyu nguyu bro urumva ji kabisa noneho ngicyo gisaza cyo hepfo iriya ebana tugitwike kabisa ntuyoka se ji nanjye mbanyoka wallahi noneho ngereka nsoze ngira nti ikintu cy'igitsima ebana man nta mwana nta gitsima kabisa icyo cyo cyeze mwamvugiye mutamena ebana kabisa reka ngire ngo peace kuri Jesus bro kandi turakwemera wallahi wallahi. Amen. Amen. N'imyuka mibi ntazi. Ni kuba iki? Vie. Reka numve kagihumeka. Oya, none se ko ntuzi mu nda yaturutsemo ubugari meri mfasha. Mfasha meri. Ndebe. Ndebe. Meri. None se ko ntuzi buri mwana wa ndawe. None se yatobotse inda. Byashoboka ndabona ntazi. Mana we. Mana dutabare. None se turabigenza gute ishaka ukuntu wahamagara abaturanyi? Nzana amazi se. Genda irukanka. Ko se Mana we. Yesu we.